Ubundi se ndaruhira iki? Abankubita ntazi icyo nzira. Ana njyewe oya, ndabyanze. Gusa ndi nyirasiga ibyatsi ndabikura hano. Mwari umuvandimwe hano tubana nawe sinzi iyo yagiye. Ubyutse muri iki gitondo. Umubona biri hano oya, nta n'umwe mbishaka njyewe. Fani wabaye iki? Nawe urebe ukuntu muramu wawe yagize. Byagenze bite se ko nsanzwe nzi ko nta mahane agira? Reba amaboko yavunnye oya, ukuntu muramu wawe yagize. Nijoro cyangwa nonaha? Yagukubise ryari? None se yaguhoye iki? Wari wakoze iki se? Nyine kugira ngo akugire gutya wakoze iki? Yambeshyiraga ngo namuciye inyuma njye niriwe. Nese ujye ubikora? Nagiye mperekeje umushuti wanjye. Yesu, uzi uko yari akwishyura kanza n'utuzi ngo kandi. Reba. Muramu wanjye atewe n'ibiki ko ibintu adasanzwe abikora we. Uzi uko yari akwishyura. Muvandire ko nkubwire. Reka nzane amazi nze ngukande. Ngiye guhamagara mu rugo. Yankubise yanize dore iminwa yasadutse. Ase yatewe n'ibiki noneho? Reka nkwereke. Reka ngukandire. Urahera ese uzi yarangije. Reka buretse. Muvandi we Buretse ariko. Uyu kumbabaza nawe. Ese wacecetse ukareka kwiteza Waza mubiziranye kumbabaza si ubundi wowe. Ntabyo tuziranye reka ngukandire. Waretse kwiteza abantu muri iki gitondo ko. Utaha se ujya waje gutaha. Urababara ariko ukireba ukuntu wabaye. Ceceka ariko kwiteza abaturanyi muri iki gitondo. Urugo nashatse. Nutwanagereza ngiye kwitahira. Ihangane ariko. Ihangane ndaza mukubariza. Guherekeza umushyitsi. Ihangane. Ngaho ceceka. Urabizi mukuru wawe. Ceceka njye aho hantu yagiye. Uri kubyumva neza. Nimva aho yagiye. Ndaza musengere icyatumye. Reka ngende. Karibu sheri. Karibu sheri. Abengi mwiriwe neza. Mwaho. Mwaho neza. Nari ngukumbuye. Nanjye nuko kari amakuru meza. Meze ute? Neza. Sha twe twaraburanye. Cyantara yari ngukumbuye. Nahoraga ntekereza kuba nazi kugusura ko mu mwanya mu kazi ntabwo bimeze neza. None se wowe ko kera mperuka twari inshuti nkiri inkumi. None nararongoye akaguru gahina. Oya ariko na n'ubu turi inshuti subiza ni umwanya muke. Gusa nyine shana imbe nawe wararongowe ngenda aho ndasamye ndazazamye abagabo nabo nimba baragiye he ntukambaze. Sumeze neza. Ah tukubona ewa niba ari ibiki bakudodiramo tukubona ibuno risukoma ba. Niba ariko abantu barongoye nyine babaho ntabwo mbizi. Sha biraho nyine. Ariko amfashe neza pe. Ntacyo namushinja. Ariko gusa ntabwo biba bihagije. Isabura iki? Katakwicisha inzara ubwo ngubwo ikibazo kiba kirimo ni iki? Uzisereka nawe mugiye inama. Buriya nushaka umugabo uzabe witeguye ikintu bita ijeki. Iki? Pembeni. Iki? Ijeki. Cyarindi bashyira mu modoka bagiye guhindura ipine. Nawe urabyumva. Ese ubu nzaba mfite n'imodoka ninshaka n'umugabo? Ijeki. Rwose ibintu byo guhura umva buri munsi mpora mbeshya mu rugo reba ahantu babanza ubundi se hano ko ndeba atari n'iwawe. Numvaga none ibyo Rwanda bishaka. Ako Kariza mwiza, reka wigira ikibazo. Ubundi ngenda kuzanya hano hantu ni heza. Ndashaka kugira ngo umujyane hano mu nzu iwanjye hano. Ahangaha iyi nzu ni iyanjye, buriya nanze kuba nkujyana hahandi kugira ngo sisi atatuvangira. Ahangaha se ni iwawe? Byarambabaje cyane. Hano niya y'inzu ni iyanjye buriya. Ndashaka kugira ngo nkwereke ukuntu inzu imeze neza nyine. Ibya byiza rega biracyaza, navuga ko bizaba ari byinshi cyane. Shaka ko aha hantu rwose nta byo kubeshya buri munsi. Aya nakukubeshya se, ahubwo ushaka ko umva wanyibagije pe. Uzi ikintu nakuzaniye? Kinanzaniye. Wagifora se? Ndumva agize amatsiko, ubwo si ubwo ni igiki wanzaniye? Umva umukobwa mwiza w'inshuti yawe nka umva. Mbese urabizi ko mbikunda? Umva agenda abizi, umutima ugukunda wabimbwiye. Reka iyo ukunda umuntu uhita unamenya n'ibintu akunda, mu kurya, mu kwambara. Ndabikunda cyane, n'ukuntu ari keza. Ndagakunda n'ukuri. Umva ubundi se ubabwiwe n'iki ko nkunda iyi ji? Umva sha nawe urasetsa ariko Kariza. Umva umuntu ukunda, numva ugomba kumenya ibintu akunda mu bijyanye n'imirire, mu minywere no mu myambarire. Urabona se nawe umukobwa mwiza nta buri kintu nayoberwa ikintu akunda. Ntibishoboka kuri njyewe. Kandi umva nakubwiye ko ngiye kugukunda ni inshingano zanjye. Umukobwa mwiza, udafite amatayi n'ibibuno nk'ibyo mbona n'abandi bagenda ari tetema tetema. Umva biriya rero ntabwo bipfa kwizana. Hari umuti bari abakobwa ubona bafite, hari umuti baba baranyweye. Ukabona bafite amabere, amabuno, urumva n'amatayi. Umuti? Ameze nk'ibisabo nyine. Uwe muti se? Hari umuti banywa, urumva, ahubwo nanjye ndawuguha kugira ngo ugire ikintu nawe kibona kimeze nk'igisabo nyine. Nanjye nkagenda nyeganyega. Uyu munsi ndawuguha. Nawe ubebeza nyine. Ubwo muti umva undangira. Tugende jya kuguha umuti. Umva ndakwereka nyine kugera hariya mu nzu ndawuguha ni muri nyine nteze umuti hano wanywera umuti hano ku muhanda. Hano isi ijoro turapfuye. Papa raje, papa raje. Reka nguhishe. Navuze ko nzakubera ubwugamo. Njye nagusezeranye kuzagukunda urumva, kandi inshuti yitangira indi. Njye ngomba kukwikubera ubutaka. Umva, reka humura wowe ntabwo aragitanga.